Akazi ko kwiba nta kazi karimo, ariko ubundi bari abatipe, uzi ko bambabashe wa, uzi ko reba nankoboye ase undi wajya kubarega, areka nta gisambo kirega. Ariko ubundi kuba muri Rwanda nta business, nta mushinga, reka ngiye kwihagira. Isi nukuri nkunda ukuntu nkorera umuti, byo mvuga sincuka. Sura mugabo, buriya amafaranga nsigaye marayampara, harya ngo yapfuye iki, ngo ni plaquette, sinzi naho buro yahibye. Iki ngiki numvishe kimeze nk'urupapayi basatse, uruntu ukuntu ruvuga wagira ngo ni urwungo. Amafaranga yarabuze, barabura kuza gukoresha amatoroshi, bakazana ibintu nk'ibi ngibi by'ibinyamaso. Gusa ibinyamaso namenya ari ibiki ko bihambuka? Cyakora nkwaje gukoresha izi rinete birumvikana, kuko izi ngizi nahavunitse washyira agasupaguru. Cyakora none no mumenya n'umusitari, ibyo ntago binanira. Inseko yawe indaza amajoro, uretse n'ifoto uri mwiza fo. Ubundi papa, igiceri yampaye turi wasabye gukoresha ino phone, ndagavura ahangahe? Forever byacu ni amateka, sinzigera nkureka. Uhagaze aho shyiramo metero kandi banza ukarabe. Korona yarateye, ni uburyo bwo kwirinda kugira ngo twubahirize ingamba za korona virusi. Baburetse sha, turi ku isaha ya saa 6 yageze irenze iminota 45. Ufite icyo kurya mu ntoki, uranza ukamuha telefone mbere yo kurya icyo zana rwambaza. Noneho birumvikana ne tugufashe iki? Papa arambwiye ngo iyi telefone yimukorere. Ntabwo ndabizi, shaka kujya ashaka ko mushyiraho supaguru se ngo muri ibyo ndabimukora, agiye mubwiye ishyira 2000. Banza wumve ibibazo ufite. Aha. Ntihamagara, yinjiza. Get over here! Kandi urabona ko papa yifunduje bye, ashobora kuba ifite ikibazo cy'ihungabana. Reka ndabaza rinete z'abaturanyi ko nizo zakumfasha. Ibyo bigambo uri kuvuga, umenye ko nkora ntaremo. Ubu se ajya gupfunduza byeri, iyi ni imborerwa, ntabwo yabaye imfunguzo. Ubu se akagano kangana gutya wagira ngo ikore ibibazo by'isi yose, nta ndwara katarwaye sha. Nizere ko uzanye 5. Umfashanyo ijyana ahandi. None se muratanga ngaho ubundi? Nkubwije ukuri, iyo telefone papa yayiguze 1000. Nyine birumvikana, biranagaragara, kuko iyi telefone ntiwarenze amafaranga. Ahubwo se yaguhaye angahe? Yampaye ibiceri turuwasi, ikindi giceri nakiguzemo umugati. Wogenda ugura kwitwara nimugoroba kandi usiga avansi y'100. Teka, sinzigera nkureka, sinzigera mpinduka kandi sinzahemuka, nzirinda icyakubabaza, icyagushavuza mu gihe nkikurambagiza. Kitavuga shajya ivana iterabwoba ngo nk'iryari shababu, uruhu rwandujemo ntabwo ariko nguje kwataka gusa wagenda udasize na vanse, wumva ko iradiyo. Ngaho sigara uyikora, ndagaruka mu kanya ntuzanire amafaranga. Haryo ntibayikora gute? Ah, nakugerera byihangira, isi ngiyi irananira, ndapfa kugifungura. You fade away, afraid our aim is out of sight. Wanna see us Uraba yaratanga yuzuye kandi tungane kugira nk'ikintu. faded, so lost. I'm faded. Hano dukora telefoni amasaha. Salama kapo. Salama bogari. Iyi phone yanjye rero. Kihorera, iyo phone turayikora. Iyi ifite ikibazo. Yigo turagikora. Uzi ikibazo Yigo ifite? turayikora. Banza wumve shaka do. Dore urayikora, uguze ibyo ukora, wabanje ukumva ibyo nkubwira. Okay patron, nta kibazo basi. Iyi telefone rero, ubwo mperutse mu Burusiya, yatangiye kujya igira akabazo ko kwizimazimya. Niba ari kiriya kirere cyawe bitamenyereye, ntiwambaza. Gusa nyine hari icyo wayikoraho. Mara kubona umuntu abise ba boss, mugatangira mukiyemerwa, wabona n'itike ikugeza mu birunga by'ibiyaga bigari. Ugize ngo ukisha? Yesu we! Ndimo ndavuga nako ibyo tubireke, kwanza ifone yimpe. Sawa, yinkorere vuba, ubwo ndagaruka kwitwara mu kanya. Ntare, noneho ibi ni ibikira, telefone itagira itushe na rimwe. Umva, amatushe wayasize, iki kintu ra kiragiye. Apo reka nyigerageze, nshobora kuyishobora, byose ni mu mutwe. Get over here! Ugira ngo sinayishoboye. Uyu mugabo menya ari umusambi. Reka amasaha y'ikigeni hatakikira isoni, ubu najya kubona ngo arahingutse aragarutse azi gufata telefone. Ibintu by'ibinyamahanga kuko wa mugana wa mugabo munyava no mu kuzima ahubwo. Ibi bintu ni ibiki bitagira n'amatushe? Tumenyera ibintu dukanga amatushe tukitaba. Ibi se ni ibiki? Karibu kiriya. Umva niba wakarangije kazane ndi kwihuta, ahubwo se igiciro nangahera. Ugize ngo iki? Bosi ni ukuri nakadoze neza, umva gakoze neza karite nta nubwo wakanga, gakoze neza ase nawe umayemeye ako nta kibazo, nta kibazo ndetse ko nagakoze neza dore ngaha cyangwa naka ariko nende igicucu urukweto n'ubu ndabizi ubu. Ariko sha nawe wagiye ureka kunyinisha. Yego ndabona uyu kazi ni kaza akazi kose uragakora, umunsi n'inkweto ejo ni telefoni, ariko nawe reka kunyinisha. Yesu we! Ntabwo ari watigize inkweto? Ariko nende igicucu nibaza ku muntu umusirimu nkawe kuba yaza ambwira ngo inkweto nkuru nguru urukweto rugura 1000 akama 3. None bagiye ko ari umukandara wa VIP, umuntu umukandara ufite na fagitire, iyi fagitire iva Burayi. Urumva ko si umukandara ko wamenze woguza nga warubwira nk'amafaranga wuzuye umukandara wagoye rwose ahubwo muri make wabigwerana. Mpereza telefone yanjye. Ariko boss hano ngaha ntabwo dukora phone tudoda inkweto, dore ngaha aho byanditse rwose. Nizere ko ubizi ntabwo dukora phone, ntabwo dukora phone, ntabwo nakubeshya rwose. Tudoda inkweto ntabwo dukora phone, dore niwo mwuga wacu. Nibeshye tudoda inkweto rwose. Ntabwo wigeze ukora telefone. Kare telefone nzikora yo urambeshye wa mugabo. Ngiye navutse ndoda inkweto niko kazi navukiye gukora nta phone. None telefone yanjye naguhaye mu kanya wayishyize. Ni wowe ejo wasigiye phone ase kutari wambwiye. Iyo njye nakubikiye phone ntabwo negukora inshuti, ntabwo nkora phone warebye nabi wanasomye nabi tudoda inkweto wabibonye rwose. Telefone yawe ni cyana ubundi se phone itagira amatushi baho, iki ni ikirahure rwose nta phone.